barada. Za orang buta wazite kauhu diogane. Kome sinage zanye nyagasani. Kukurichire na dada virana. Mangaje bose ukore, utwari nyongere imbaraga, iberu wawe dawe, iberu wawe dawe. Sineze bulungana,
kaho sineze kugabana nagasari wenyine niwe rutare rwanjye n'agakiza kanjye nagasari wenyine niwe rugiro utavogerwa sineze kugabana Shema tanye biche shimana yonine Sineze kuhungavana Nioru tare unahangar kwa niobu hujiro Kande Sineze kuhungavana Sari wenyine Niwe rutare rwanjye n'agakiza kanjye Nagasari wenyine Niwe buhungiro utavogerwa Sineze guhungabana Five brighter sisters singers murakoze cyane kuri izo ndirimbo nziza deka nsabe padiri agere hano imbere hanyuma atugezeho ijambo ry'Imana tumutege yombi araduhumuriza ndabizi kandi tuzi ibyo dukora byose ko biri mu maboko y'Imana muhagarare hariya hagati gatoya gana hariya cyangwa naho ngaho murakoze cyane ndagira ngo mbanze nsabe abaririmbyi baturirimbira indirimbo y'urukundo hanyuma twumve ijambo ry'Imana Zimbri, Arvanya, Angazi, we chat with you, Angura, Machia.
mureke twumve ingabire isumba ingabire zose ingabire y'urukundo urukundo rukaba urufunguzo Imana yahaye abantu ngo bazajye barukoresha igihe bashaka kwinjira mu bwami bw'Imana. Dore uko Pawulo umutagatifu abivuga mu ibaruwa ya mbere yandikiye Abanyakorinto. Aragira ati naho navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika ariko singira urukundo naba ndi nk'icyuma kibomborana cyangwa inzogera irangira. Naho nagira ingabire y'ubuhanuzi ngahishurirwa amayobera yose n'ubumenyi bwose, naho nagira ukwemera guhambaye kumwe gushyigura imisozi ariko ndafite urukundo nta cyumba ndicyo. Naho nagabiza abakene ibyo ntunze byose, naho nahara umubiri wanjye ngo utwikwe ariko nta rukundo mfite ntacyo byaba bimariye. Urukundo rurihangana, rwitangira abandi, ntirugira ishyari. Urukundo ntirwirarira, ntirwikururiza, ntacyo rukora kidakwitse, ntirondera akara karwo, ntirurakara, ntirugira inzika, ntirwishimira akarengane, ahubwo ruhimbazwa n'ukuri. Urukundo rubabarira byose, rwemera byose, rwizera byose, rukihanganira byose. Urukundo niruteze gushira, ubuhanuzi se buzashira, indimi se zizaceceka, ubumenyi se buzayoyoka. Kuko ubumenyi bwacu buracagase kimwe n'uko ubuhanuzi bwacu bucagase. Igihe rero ibyuzuye bizahinguka, ibigicagate bizazimira. Mu gihe nari umwana navugaga y'abana, ngatekereza nk'abana, nkazirikana nk'abana. Aho mbere umugabo nikuyemo ibyarwana byose. Ubu ngubu turasa n'abarebera mu ndorerwamo ku buryo budafudutse, ariko hari igihe tuzarebana imbonankubone. Ubu ngubu ibyo nzi byacagase, ariko icyo gihe nzamenya nk'uko nzwi. Kugeza ubu ukwemera, ukwizera n'urukundo uko ari bitatu birabangikanye, ariko icy'ingenzi muri byo n'urukundo. Burumve twana twanjye n'abaraza urukundo, narugira intego mwese bujya hose bare utakomeza ubarangara amanywa y'ijoro. Ntihagire ikibakanga. Nyagasani Yesu nabane namwe.
kubara mutsanyoso kugira ngo igiterane kibe kiriziya cyangwa urusengero nuko ariyo ndamutso umubyeyi yakundaga yari umukristu wabyiyemeje yavugaga nk'uwahuye na Yesu Kristu akagenda nk'uwagendanye nawe agakora ibyo Yesu yakundaga. Ejo nimugoroba mu buhamya bwinshi bwatanzwe ikintu cyagarukagwaho n'abantu bose n'urukundo rwaranze uyu mubyeyi wacu Saverina. Yabaye muri isi ya Rurema umuntu urangwa n'urukundo. Umurage adusigiye n'umurage urukundo. Urukundo. Kuri mugoroba rero ndabashishikariza mwese kugaruka kuri urwo rukundo yatweretse mu buzima Imana yamuhaye. Kurugarukaho kugira ngo tubone impamvu yo kumushimira. Yatabarutse nubundi yasanzwe uzatabaruka nk'uko natwe twese ariko bizatugendekera. Yego yarababaye cyane ariko nabyo umuntu yabishimira Imana kuko Imana yaramukunze imurinda urupfu rutunguranye imuha umwanya wo kwitegura imuha umwanya wo ku gutwara umusaraba wa Yesu Kristo. Mu buhamya bwatanzwe nimugoroba n'ubundi bukomeza ngira ngo ikintu cyagaragaye nuko kugeza ku munota we wa nyuma yakomeje kuririmba urukundo, yakomeje gutekereza abari mu kaga bakeneye gufashwa kandi igihe cyose bishoboye akabikora. Turashimira rero Imana yaduhaye umubyeyi mwiza, umubyeyi urangwa n'urukundo, umubyeyi usa n'Imana. Ibyiza Imana yamuhaye yabitugejejeho uko abishoboye. Yabaye umuyoboro w'umugisha n'urukundo rw'Imana. Imana rero nisingizwe yo yamuduhaye. Turayisingiza, turayishimira, rwose yadukoreye ibintu by'agatangaza kuba kuduha umubyeyi w'igitego w'icyitegererezo nk'uyu Saverina dutaramiye kuri uyu mugoroba. Dukomeze rero twibuke urukundo yatugiriye hanyuma duhereho dushimire Imana tunayisabe ngo itwoherereze muri yisi yayo ababyeyi nka Saverina benshi kuko ndumva tuyemereye ikadushinga ubwo butumwa nk'uko yawe umushinze wakabyemera. Isi yacu, iki gihugu cyacu, aho dutuye n'abo tubana byahita bihinduka kuko twasangira kabisi n'agahiye, twakumva ko turi abavandimwe, twakumva ko kubaho ari byiza kuko ikigira kubaho igitumba kubaho biba byiza nuko tuba dufite urukundo twunze ubuvandimwe.
murakoze kuntega amatwi uyu mubyeyi akomeze atubere icyitegererezo igihe tumutekereje tujye dushimira Imana yamuduhaye nk'umugisha wakataraboneka nyagasani Yezu nabane namwe Padiri murakoze cyane murakoze kuko inyigisho zijyanye inyigisho z'uyu munsi zijyanye n'uyu munsi nyine turimo Padiri wakoze cyane kuko wahagaze ku rukundo urukundo rwagiraga uyu mubyeyi urukundo rwarangaga uyu mubyeyi noneho bikwitiraho bikanatwereka ko no muri Bibiliya n'urwo rukundo barusingiza buri gihe cyose ni byiza rero cyane ko uwo mubyeyi wacu urwo rukundo yarudutoje kandi tumwemerera yuko tuzaruhorana buri gihe kandi tuzanarusakaza n'ahandi hose murakoze rero sinzi niba Joshua yabarahangaha Joshua niba yabarahangaha yageze hano Joshua ntabwo araboneka dushyireho indirimbo imwe hanyuma dutangire ikindi cyiciro The Five Bright Singers mudufashe dufata indirimbo imwe hanyuma dukurikizeho ibindi biganiro tugateganije There are five ni bane hano ariko hari n'undi mucuranzi yego
kamazumunezero tugo ichechera isaya bayisi ijihechejeze Gatavara ningoga Naga salimana Iwe nirindie Iwe gachiza kanye Akaringa minyinjira koze baririmbye beza muri aka kanya nasabaga ko mwaba twahindura gahunda noneho tukareba hani imbere cyangwa hani hirya ubu tugiye gukurikira documentaire y'umubyeyi wacu ubuzima bwiwe tubukurikira twese hari ekra ku mpande zose ngirango aho mushobora kuyirebera murahareba mwese documentaire tuyitangire muri aka kanya murakoze Mami yaradukundaga cyane agahora atubwira ngo turye icyo kintu atubwira ngo twiyongeze every time and I will miss that so much. Et en plus, j'avais la meilleure place à table, juste à côté d'elle. Tout le monde sait que ça c'est la place de Kenny, ça c'est la place de mamie. Yiyoroshyaga cyane. Ariko agafasha umuhisi n'umugenzi. Yabaye gahuza mu muryango hari abantu benshi nahoraga mbone naje muri vacances
ntabwo nanze ko ari bene wacu hari abantu bese yagiriye neza twese yaduhaye example tugomba gukurikira tonte yari inshuti nziza tonte yari umubyeyi mwiza tonte kuri gihe yari urukundo yari umujyanama yari byinshi mama yakundaga gusenga cyane and she would help her, can I say it? She would encourage us to also pray a lot. Every Sunday she would make us sit with her and listen to the prayers on the TV. She spoiled me, but in a very humbling way as well, because there was always a lesson of kwimenya, ukubaha Imana n'umuryango wawe, cyane cyane izina ryawe. Je pense que c'était le moment où je l'accompagnais pour les mariages, lorsqu'on portait les mouches à Nana, où elle était très admirative et moi aussi très heureuse quand je portais les tenues traditionnelles et qu'on allait ensemble. Iyo abana bashakanye ababyeyi babo bitwa ba mwana. Ariko iryo jambo ba mwana ari njyewe ari na Saverina ntabwo twarikundaga twebwe niyo mpamvu natangiye mbabwira ko turi abavandimwe twamenyanye rero kuva kera imiryango yacu abana cyane turishuti kuva mu myaka ya kuva mu 1980 tuza kugira amahirwe rero abana bacu barashakana Jean Claude Murikimfura n'umunyana Denise byari amahirwe rero kubona uburyo twarishuti tuziranye kuva kera n'abana bacu bakaza gukundana ngo nababwira muri make ko ariyo masano dufitanye nkaba rero namwitaga umuvandimwe wanjye nk'uko nabivuze we yumvaga ndi murumuna we nanjye nkumva ari mukuru wanjye ariko kubera icyubahiro namuhaga kiranzwe n'indangagaciro yari afite nari naramusabye ngo njye mwita mama namwitaga mama umva ari mama wanjye tubana dutyo cyo namuvuga rero ku uyu munsi tutakiri kumwe kuri iyi si duhumeye ku mwuka w'abazima ni uko njye nashidikanya ko ubu mu kuri Imana yamwakiriye navuze icyubahiro namuhaga kubera indangagaciro zamurangaga yari afite umutima wambaye ubupfura ntawe nuko ngereranya kuko yari ururabo rukora rutoshye mu mirimo ye mu byo akora mu byo avuga mu yari imfura kenshi yarampamagaraga ati mafiye ufite umwanya ikintu gito wasimbuka hano ubundi ngize umushyitsi waza tugafatanya kumwakira n'ibintu numvaga ari faveur kuri jye ari rukundo numvaga runyegereye ku mutima yari inshuti idasanzwe ikindi imibanire yanjye nawe cyane yari aussi à travers les cousins abakuzi n'abakuzine tukaba dufite groupe y'aba neveux n'aba nièce be twahuraga kenshi duhuriye muri environnement y'ubwiza bwa tante
yadusabye ikintu kimwe nibuka tuje kumureba ati uru rukundo ruzahora rurumuri tonti ari urumuri muri famiye yacu cyane tukabihurizaho bikadufasha bigakomeza tubera urumuri ni byinshi kuri tonti ikintu nzaza nibukira kuri mama cyangwa ikintu naba naramwigiyeho yari umubyeyi usenga kandi natwe yatwigishije gusenga tuzaba dusenga cyane kugira ngo nawe ahari yishime abone ko aho yasize bakomeje gukurikiza umuco yadutoje ikindi ni ugukunda abantu ndetse no kwakira abaje batugana mama yabikoraga twese turabizi umuntu wese yamwakiraga akakumva akakuba hafi cyane cyane ndetse cyane nanjye nzagerageza mwigireho nzagerageza mbikore kandi ndabizi neza ko Imana izanshoza icyo nibuka niko iyo navaga ku ishuri nkataha hano nkaza kumusura nibuka iyo twajyaga gusenga mu cyumweru ku cyumweru kare mu gitondo niyo twakoraga gato yakundaga gukora gato cyane tukazikorana The thing I remember the most about her would be her picking me from school, coming over to her house after school, having lunch with her, or baking cakes with her, going to church with her, and yeah. One thing I really did and enjoyed was waking up, Sunday mornings, waking up early, when I would sleep over here at her house, waking up early in the morning, getting ready, going to church with her, then later coming back home, having lunch with her and the family, and then later would bake a cake. That was really one of my favorite memories with her. She would always say, "Umuhoza ngurikimfura, umuhoza ngurikimfura." And especially grateful that she trusted me with family history. As she'd call me, I'm the archivist of the family. So to know all of our great-great-great-grandfather's names, n'umuco nyarwanda akabinyigisha the personal stories between me and my grandmother that I could share. Not a lot of people know this. Some people know this, but during while she's been back, we spent a lot of time together napping, and we would just joke around about different things. Maybe I'll give her like Bible or like religious jokes. Bible jokes that I could remember, and it made her happy because she didn't realize that all these 20 plus years I actually paid attention. Mama yatangiye kundera ndi muto anyigisha akazi n'ibyo wakoranaga nawe aranshingira ndabyara arampemba Mama ni umujyanama ni umubyeyi ni inshuti ni wa muntu uruhukiraho igihe wumva icyo ikikugoye icyo ari cyo cyose wumvaga ari we wakibwira ukumva uraruhutse kandi ukaba uzi ko nta handi wabyumva kandi akakugira inama iruhura inama ituma usubira muri muntu nzima kubura mama biragoye cyane cyane kuri jye umva ni ibintu bikomeye kuzajya mu kazi ntafite mama ntabwo byoroshye ariko tuzi neza ko yaduhaye yatwambitse imbaraga tuzagerageza kuzikoresha yadusigiye urukundo yaratwigishije dukundane mu basize abana abavandimwe bacu urukundo dusigiye tuzagerageza uburyo bwose tuzarugumana mitima yacu turabizi ko tutakora nkawe ariko tuzi neza ko hari ibyo twamurebeyeho bizashoboka
ndibuka cyane tugitangira gukorana yajyaga mbwira ngo umwana umurinda inzara ntabwo umurinda umurimo ntabwo twagiraga isaha y'akazi akakubwira ati ni itangiriro ugatangira ejo ugakomeza ejo ugakomeza ntabwo uvuga ngo urarushya ungana utyo ndabyizeye mama ibyo wasigiye nzabikora nzabikomeza kandi bizakunda ntagufite nzajya niyambaza za mbaraga zawe wambwiraga buri munsi ndabyizeye ko bizashoboka murakoze mama yaradukunze pe hano ndavuga jewe ndavuga n'abandi bakobwa be ndavugira Claire na Denise yaradukunze cyane atubera umumama umubyeyi igihe cyose mbese ni wa mubyeyi utigera anakwibutsa ko ari mabukwe mbese nta nubwo iryo jambo tugere turikoresha hano nta nubwo tugeze tuba bakazana so mama mbese ni umubyeyi wacu twahawe n'imana twahawe n'urukundo nawe yatubereye umubyeyi mu rukundo ikintu cya mbere iminsi yose umuhamagaye cyangwa umuvugana yarakubwira mwiza wanje uraho umeze neza mbese ukamenya ko utuje mugeze imbere ukamenya ko akwakira nk'umubyeyi akagukunda agashaka kumenya ko atawubabaye wanamubwira mama ikintu cy'ingenzi mwibukira ko kandi nuko yajyaga atwibutsa ni naryo jambo nkigenderaho kugira ubupfura ahubwira ati kuba imfura ni ukurenzaho ujya urenzaho iyo uri imfura urenzaho kandi ugakunda abantu bose ukabakira uko bari noneho mama akagira ikintu cyo kudukunda akanadukundira bagenzi bacu bose bakaba abana be umuryango yifuzaga ko abantu twese dukunda imana cyane cyane kuko ngo imana ituma dukora ibyiza ituma dukundana kuko mama yakundanaga cyane sinzi ko biza kuri twebwe ariko turabyizeye ko yarabisengeye kandi imana izabimuha ko niyibitanga abantu bazamenya imana bazakunda imana umuryango tuzakundana nk'uko yabyifuza nk'uko yaduhuzaga tante ibintu wadukoreye ni byinshi sinzi ukuntu nabivuga turagukunda cyane mu mwanya twariyo duseka tuvuga ukuntu watwitaga mwiza wanjye ngira ngo nawe simbizi uri mwiza wacu twese imana ikwakiriza yombi guha amahoro ahuri ndazi ko uri kumwe na Natalia mukuru wawe na tonto n'abandi bose epinda gushimira ibyo wadukoreye byose imana guha umugisha ikwakiriza yombi ndazi ko uri ahantu heza murakoze dear mami I will miss you so much so much this is a hard decision for us but you are there up with papi watching over us you made us feel so special left made us pray every night before we leave love God every time every night I wish to hear your voice one more time we know you are there for you are there up and you will always be in my heart mommy love you okay ikintu cya nyuma sese to tell her thank you you know it's hard to kubishira like in perfect words you know ariko what I mean last time I saw her on Friday and she was you know tired but it's simple you know it's just to say thank you for your guidance thank you for the brilliant sons you raised who obviously became our parents and your values that you installed in them are continuing to be installed in us by them
my father, JC and Pat, of course, and their values that comes from you will continue your legacy because you've given us the blueprint. That's what I would say. So thank you, and we will make you proud. We will make you proud. I will make you proud. I don't want to talk on other people. I will make you proud. Nakundaga kunyita ma fille nakwita ma tante uzahurura ibyo teka ryose twasenganye kenshi nzahora imbere ya Jesus kubgawe kandi no kubgacu twese abawe kuga igihugu kuko akundaga igihugu cyane tugisengerana no gusaba imana kuzadushoboze kugira ikirenge mu cyawe kandi turizera ko izadushoboza kuko wayisanze uri kumwe nayo bagiye aheza amabanga menshi dufitanye hano kuri balcon no kuri ya ntebe hano muri jardin azahora hagati yanjye nawe kandi nzi ko Imana izanshoboza kubishyira mu bikorwa ndagukunda nzahora nkukunda ndagushimiye cyane I know I want to tell that I love her so much it was a long journey for her and I know it was hard but she was strong and she helped me understand that family matters because Even though she was sick, she was with us most of the time. And yeah, I would like to tell her that I love her a lot. Mommy, I love you, we all love you. You'll be very missed and I promise to make you proud. So, mommy, je t'aime beaucoup. Tu as toujours été là pour moi. Pendant les bons moments et les mauvais moments. Je vais toujours t'aimer, j'aurai toujours une place dans mon cœur et je ne t'oublierai jamais. Bonjour mamie, je suis vraiment triste mais ça va, on va aller, c'est pas grave, on est fort. T'avais mal alors, c'est bien maintenant t'as plus mal. Tu peux te rencontrer avec Daddy et tu es très gentil. Je t'aime beaucoup et j'espère que tu vas bien. Je t'aime. Bisous. Mami, nashaka kukubwira ko nzajya njya muri cuisine nkiga cyane cyane ko ama recette twicanye tukandika ukanyigisha recette de les de faire la même façon que toi. Déjà, le gâteau, je sais faire, mais comme les quiches, les tartes, et aussi souffler, surtout le soufflé, je vais apprendre à faire pour qu'on continue à partager avec toi, comme tu aimais partager avec tout le monde. Comme tu es une femme avec plusieurs talents, une très intelligente, incroyable, c'est pour ça que je parle en différentes langues, Je te dis merci pour tout ce que tu as fait pour moi, pour tes enfants et tes petits-enfants. Merci de nous avoir montré le chemin et surtout d'être gentil, de toujours être gentil avec les gens, car on ne sait jamais ce qu'il y a dans leur vie. Mami, je suis de Tiani. Kwambere mubyeyi mwiza wanyeretse urukundo ruhebuje ndabigushimiye cyane Imana yo mu ijuru aho uri ndabizi neza ko mwicananye izakunezeze ibihe byose nzaba muri kumwe nayo ndagushimiye cyane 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 mbikuye ku mutima wambere mama mwiza wambere mubyeyi mwiza kandi umukobwa wifuje komba wowe nzamuba nzabiharanira kugira ngo muheshe ishema
yakoze imana ikomeza guhe kuruhuka neza kandi mukomeze mutaramane ndagukunda cyane ndagukunda cyane twarasubijwe kukugira mama twarasubijwe kukugira ni umugisha utagabanyije ikintu udusizemo ideni rikomeye ivuga ngo biradusaba ko tuzagira ubufura bwawe ubuntu bwawe n'urukundo rwawe n'ubushishozi pe yakira ubushishozi akaba tuje tuzakora uko dushobora dukundane ikindi nacyo cy'ingenzi tuzakurerera buzukuru kuko waberetse urugero rwiza tuzakomeza mu kigirenge cyawe tubereke urukundo tujye tubibutsa aho baturuka hanyuma ikindi nacyo navuga cy'ingenzi mama yatwigishije nk'abakobwa kuko turi batatu tuzaba bamabukwe beza niko navuga kuko yatweretse ko umwana wese umwakira nk'uwo ukamukunda mbese hari nubwo twicara tukibaza ko ahubwo dukunda kurushwa akunda abahungu kuko yadushira imbere cyane urakoze mama turagukunda cyane Mommy, the one thing I'd like to tell you is that I really miss you. I wish you could live longer. Mommy, tu as été la meilleure grand-mère pour nous. Tu nous as gâtés. On t'aime beaucoup. Repose en paix. Mommy, tu vas beaucoup me manquer. Ton âme, j'ai stoppé. Ce sera toujours dans mon cœur pour me donner toujours des bons conseils. Tu as aidé beaucoup les pauvres. Tu étais Allô Maman Mukuru, alors j'ai voulu te faire un petit message pour te dire quelques mots, te dire que je t'aime très très fort et que Jaina aussi t'aime très très fort et qu'on est vraiment contente et reconnaissante d'avoir pu passer du temps avec toi au Rwanda au mois d'août et j'en profite également pour te dire que comme tu le sais, je n'ai pas eu la chance de connaître ma grand-mère et je n'ai pas beaucoup de souvenirs de mon grand-père que je n'ai vu qu'une seule fois quand j'étais petite. Mais heureusement, grâce à Papa Mukulu Selidion et grâce à toi, on n'a vraiment pas eu le sentiment que nous n'avions pas de grands-parents. Parce que Papa Mukulu Selidion et toi, vous nous avez donné tout l'amour que des petits enfants peuvent attendre et encore plus même que ce qu'on aurait pu attendre et pour ça je vous serai toujours reconnaissante pour tout l'amour que vous nous avez donné et je voulais également te dire que on a encore tous besoin de toi tu es très importante pour nous tous on a besoin de toi à nos côtés il faut que tu te battes très très fort pour retrouver vite la forme et pouvoir rester avec nous pendant encore longtemps. On prie le Seigneur très très fort pour qu'il t'aide à te rétablir vite et qu'il te donne également le courage de te battre pour chacun d'entre nous, de te battre pour tes enfants, de te battre pour tes petits-enfants, de te battre pour tes neveux, pour tes nièces, pour tes amis, pour tous les membres de ta famille, pour toutes les personnes pour qui tu comptes beaucoup. De te battre pour Jaina, de te battre pour moi. On est vraiment bénis de t'avoir dans notre vie et on a besoin de t'avoir encore à nos côtés pendant longtemps. Alors, on va continuer à prier et on te demande à toi aussi de continuer à te battre. Je t'aime très, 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 très fort, Maman Mukulu. Et je vais continuer les prières. Gros bisous et on reviendra te voir bientôt au Rwanda ou bien c'est toi qui viendras nous voir au Sénégal. En tout cas, on se voit bientôt et bats-toi. On t'aime très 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 fort, Maman Mukuru. Je t'aime. Nagukunda. Tchane, tchane. Amakuru, tanti. Nagukumbuye. Tchane, tchane. Nagukunda kabisa. Poa. Toutes mes pensées sont avec toi, à tes côtés, aux côtés de toute la famille. Je prie pour toi. Je fais des aumônes. Pour que tu te remettes. J'ai pas encore eu le temps de te dire au revoir. Donc, s'il te plaît, il faut rester encore un peu. Please, please, please. Je t'aime très fort et je te fais des gros, gros, gros bisous. J'espère que tout le monde s'occupe bien de toi et que tu reprends des forces. Sinon, je vais venir moi-même te donner la bouillie.
kandi akajya ngo no muri imbo n'umutako se kagira ngo no akajya ngo ndase no turinga cyo niko nabyita ariko mfite umugabo ko kutabona nkuko babwiye nitwa Jose Yanzigiye nkaba ndi umwe mu mpfubyi uyu mubyeyi yagiriye neza ariko ikigeretse kuri icyo gihebeho navuga ngo nari nsumbije abandi yewe twabanaga mu rugo ntabwo yamfashaga ndi hirya ntabwo yamfashaga ndi hanze yamfashaga ndi mu rugo rwe uko twahuye munyemere ndabivuga mu ncamake ariko ndashaka kuvuga nashaka kugira ngo mutagira ngo yafashije famiye ye yonyine no yewe twahuriye kwembuza aramunzanira ngeza mu modoka ara turagenda tugeze mu nzira rero nyihanganire ati uyambaje utuye Kacyiru hehe mu Kabagari unyihanganire karitsiye za Kacyiru sinzizi ariko ndagufasha uragira mu rugo twageze meride yamfatira moto arayishyura afata nimero yanjye ya telefone nanjye mpiye afata n'umotari ngeze mu rugo ashize umwanya arampamagara ambaza ko nageze mu rugo ngaho ahantu nahuriye n'umubyeyi nyuma inzu nabagamo bampaye priave kuko narakodeshaga hanyuma mubwira ikibazo mfite kuko yampamagaraga kenshi yari yambwiye ati wowe ntuzongere kumpamagara uzajya umbipa nzajya nkwihamagarira noneho kuri noheli yose yabaga yampaga noheli ari ubwo buryo twahuyemo noneho mubwira ko bampaye priave atereka nze ngushakire inzu ndamubwira nti mfite 20,000 icumi nabyishyuraga inzu indi icumi tukarikoresha mu rugo reka dutunga n'uwo twabanaga arambwira ati 20 ntacyo yakumarira nta nzu wabona y'icumi ngo icumi ngutunge ngwino mu rugo nza gutyo mu 2017 no 2012 itariki ya 17 z'ukwezi kwa 7 7:23 nibwo nari ngeze mu rugo nibwo ninjiye mu muryango umubyeyi twarabanye ntiyigeze mputaza mu bumuga bwanjye yambereye imfura mu bumuga bwanjye yambereye inkomezi mu bumuga reka mbahe urugero rumwe yewe ubundi iyo mbivuga hari abantu bagira ngo ni amakabya nkuru umva abavandi yambereye umubyeyi kuruta mama w'imbyaye icyo mucyumve utugute ndabaha urugero ruto hari igihe nasohotse mu cyumba ahagaze muri korodoro ntazi ko hahagaze sohoka nihuta mbese nihuta nk'umuntu uzi ko nta obstacle iraho ngaho nahise muhitana namwe murumva imbaraga nari mfite ndamuhitana nkwihitanye mpita musigasira mufatanya yaradandabiranye bavandi namwe muri imbaraga zanjye nk'ukubise utiteguye nta guhitana gutya ni ukuri wadandabirana ntabwo mbivuze kugira ngo mbasetse mubyumve neza ahubwo naramukubise gutya aradandabirana mpita nanjye musigasira ndamufata n'amaboko yombi mu mutima wanjye ntabwo naranyica noneho ndababwira impamvu natekereje iryo jambo we yahise ahindukira andeba mu maso oh pardon Jose ntaho ari jye namusabye imbabazi niwe wasabye imbabazi ndamubwira nti no mama ni wowe umusabye imbabazi nkaho arya nakagusabye imbabazi ngo no iryo jambo arikundaga benshi barabizi nijye ngomba kugusaba imbabazi kuko nijye nahagaze mu nzira yewe mfite amaso yanjye ndareba nahagaze mu nzira ya urangonga kandi nibagiwe kutabona ikosa ni iryanjye rero nahise nibuka kera hari igihe niyo mpamvu navuze ngo yambere mu mubyeyi kuruta mama wampetse hari igihe nigeze kugonga mama wanjye naramugonze arahindukira aramvuma mu maso kuko kiba kizi ko kitabona cyagiye kigenda neza ariko uwo ngowe yahise asigasira pardon Jose bavandi atarambyaye ariko uwambyaye yarampuntaje ni inshuro nyinshi namennye ibirahure mena amatasi mena mbese nabaga mbisanze ku meza cyangwa se abishyize ku meza ntazi ko byashyize nkabihutaza nkabimena nkajya mu cyumba nkamusangana mama nje kugusaba imbabazi namennye ikimena iki ati no nijye nabihashyize nkabikubwiye ikosa ni iryanjye urundi rugero rumwe wenda nihuse hari umwe simvuga uwo ari we hari umwe muri famiye ye sinzi icyo bari bavuze bari bamvuze ariko batamvuze nabi aravuga ngo Jose w'impumyi
yahisamo hindukirana ngo ntuzongere n'undi munsi ntabwo bavuga impumyi bavuga ufite ubona n'umugabo ko kutabona icyo ni ikintu nshaka kubabwira ko ya mbese yambereye undi muntu nge ntabasha kuvuga muri iyo myaka yose nagiriwe ubuntu imana yangiriye neza leta y'ubumwe bw'abanyarwanda yokabyara irantuza intuza mu mudugudu intuza muri IDP Model Village gikomero maze kugerayo nagiye ari kuwa gatanu ampa impamba bavandi yampaye impamba noneho ngenda avuga ntibyo byose aravuze aratekereje ngo usubonye muviri aho niko natekereje nk'umuntu ariko ndamenyesha ko nagiye kuwa gatanu kuwa kabiri aza kureba aho nagiye aza afite iki afite teremusi yuzuye igikoma afite n'ipaki y'umugati yewe yaje afite n'ibiryo mu isafuriya yarazi nkunda aza binzaniye Jose yewe Jose jyewe Jose aza binzaniye noneho nyuma nza kumuhamagara ngo mama ko nshaka kuza kukura mutase ko ngo kumbuyinze ngo no Jose ntuzongere kumbaza gutyo ntukansaba uruhushya rwo kuza kumvura aha ni iwanyu nje mpageze aranyicaza navuga noneho karabaye arambwe umva nkubwire Jose nti wagiriwe ubuntu uhabwe inzu mu mudugudu nti hariya ni iwawe hano ni iwanyu iryo jambo ryaranyubatse bavandi hariya ni iwawe hano ni iwanyu bishatse kuvuga ngo ujye uza wisanga yambwiraga amagambo menshi kandi meza mwumve ngo meza ubwo nanze kuyarunda kuko ni menshi rero uyu mubyeyi yajyaga mpa impanuro nyinshi yajyaga nyira inama ikintu muziho ibintu muziho ni byinshi ariko reka mbabwire bimwe nk'uko bamwe babivuze yagiraga urukundo mwumve ngo urukundo icya kabiri akagira imbabazi icya gatatu akagira urugwiro ikindi kandi yari afite ubumuntu afite umutima wa kimuntu muzi ko yasabaga imbabazi n'umukozi wo mu rugo iyo yabaga amuhutaje gato yamubwiraga pardon ari umukozi wo mu rugo mu gihe ahandi tuzi ko abakozi bo mu rugo ari banyagutsindwa reka mbivuge gutyo munyemere mbivuge gutyo niyo umuhutaje ukamenya ko muhutaje ntabwo wibuka kumusaba imbabazi ntabwo ari mwega mvuga ndavuga muri rusange ariko mama yahitaga kubwira ngo pardon yahitaga amubwira ngo pardon akabwira umukozi pardon icyo kintu murumva cyoroshye uwo muntu se murumva asanzwe umuntu wese wazaga amusanga yamusanganiraga ubu aba ari umukene aba ari umukire nta wazaga iyo ngo atashonje nta wazaga iwe ngo amuhutaze nta wazaga iwe ngo amurebe izuru amurebe uburebure amurebe indeshyo arebe aho akomoka arebe idini arebe ubwoko no ubu uwuriwe wese yaba muremure yaba mugufi yaba mwiza cyangwa mubi umva mubyeyi ari umubyeyi rero bavandimwe uyu mubyeyi ntabwo nabona uko muvuga jyewe sinabona uwo mugereranya nawe nababwiye ngo yananduteye mama wa mpetse kandi muzi ko umubyeyi w'umuntu ari ntavogerwa ariko jyewe yanduteye mama urukundo naburanye ababyeyi bambyaye urukundo naburanye data wambyaye narusanze hano nararumusanganye none rero icyo nifuza kumubwira munyemerere mwibwirire nashatse kuvuga mu magambo make kuko mvuga amagambo menshi simbizi bwakwira bugake namwe murumva umuntu tubanye imyaka 11 ibyo namuvuga kandi nomba mu rugo rwe ntavuga ngo arancumbikeje ni uko ngo iyo nabaga numva mu mutwe byaparanganye aho ngaho ndi igikomero nahitaga mfata akamoto nkaza ni mama ndaje ariko nta tike mfite ati ngo ino moto ndayishyura nkaza nari mfite icyumba nkaryama nkagubwa neza nakumva umutwe nduhutse namara ukwezi namara atatu ntiyanyirukanaga ntiyandambirwaga nkongera nkavuga nindatashye akampa itike nkataha none munyemerere mwibwirire ikintu nshaka kumubwira mama ntabizi kunyumva kandi urandeba nkundire nkwibwirire ijambo nakundaga kukubwira buri mwaka 17 z'ukwa 7 kwa buri mwaka nazaga nkakubwira ngo cya gihe warakoze ko nyakire mu rugo rwawe ukanyakira muri famiye yawe
ukankundisha bawe abana bawe ntibampotaje abuzukuru bawe ntibampotaje wanyubashye mu bumuga bwanje wamfashije kwakira umuga bwanje imiryango yanjye yarandetse indeka kubera umuga ntihaye icyo banjugunyiye nicyo wowe wantoreye icyo banyangiye nicyo wankundiye mama ndagushimira warakoze mama warakoze imyaka yose twamaranye warampumurije ibikomere nari mfite mama wanjye yapfuye muri jenoside yakorewe abatutsi 94 ariko warampumurije igihe cyose wifuzaga ko mba ndi kumwe nawe kugira ngo ntahungabana warakoze ndagushimiye waranyambitse n'ikimenyimenyi n'imyenda nambaye ubu ni wowe wayinyambitse rwose kuva ku nkweto kugera ku isakoshi ni wowe wanyambitse ndabigushimiye si ibi byonyine wanyambitse ubwo ni urugero hari byinshi wankoreye ibyo wankoreye byose jye n'umutima wanjye ndamuye ikiganza ndi imbere y'Uwiteka ndi imbere yawe ndi imbere inshuti n'abavandimwe n'umuryango ndagushimiye do plus none mama ndashaka kugusaba uri mu ijuru rwose natwe turi mu isi icyambere nshimiye imana umwe icyambere nkubwira unshimire imana uyibwire ngo imana yarakoze ko yakumpaye tariki ebyiri z'ukwa cyenda ziragatsindwa kandi zirakabaho ziragatsindwa kuko zakunyambuye zirakabaho kuko zagushyikirije rurema uri mu ijuru imana yarakoze kukwishyikiriza kandi ikakwishyikiriza utanduye umurimo wari ushinzwe mu isi nyagasani yari yagutumye warawukoze waduhaye urugero rwiza warakoze ngaha rero nkundira nkwitumire umbwirire rurema waguhanze uti Jose yantumye ngo cya gikomere wari wamuvuye cyongeye kirava mu isi umubwira uti cyasuye ibubisi umubwira uti wa mutima wari wasabitse amaganya cya gihe udabasha gusobanura amagambo n'ubu ni kuri wa mutima wari wanezerewe wasubiranye ishavu nk'irya mbere umubwira uti kandi gutonekara bibabaza kurusha gukomereka ubu natonekaye kuko ya nkovu yashwanyutse ubwirerurema uti mu 2007 bitapfukamiye bayari cyangwa se mu yandi magambo uti mu bantu beza bakiriho waremye Jose atazi ariko wowe uzi umutoranyiriza undi muntu uzamenya ko ashonje nk'uko wabimenyaga uzamenya ko akeneye kwambara nk'uko wabimenyaga uzamenya ko afite intimba nk'uko wabimenyaga uzamenya ko akeneye kuruhuka akamuruhura nk'uko wabimenyaga umubwira uti uwo niwe ashaka umubwira uti Jose arabizi kukimukunda umubwira uti urukundo rwawe ntaho rwagiye ruzahoraho kandi ruzahoraho ariko Jose kugeza umwanya ararukeneye akeneye umwomoro igikomere yongeye gukomeretswa n'uko abuze umubyeyi we wa kabiri nakwisema murabyemera umbera umubyeyi ntashidikanywaho umbera imfura umbera umujyanama umbera inshuti umbera umuvandimwe mama umumbwirire ko nkeneye undi nkawe umumbwirire ngo mu bantu bose ari abanyarwanda ari abanyamahanga ari abazungu ari n'abirabura aho azakura niwe uhazi umubwire uti akeneye undi uzamufasha gukomeza kwakira ubumuga bwe umubwire ko wari waramfashije kubwakira ndetse nari maze no kubwibagirwa nkabutesha agaciro sinibuka ko mbungaye bitewe na affection wampaga
mubwire ko nkeneye indi affection yundi muntu giye ntanza aho zaturuka ariko kano zaturuka ku Uwiteka yubaha Imana nkuko yubahaga afite urukundo nkuko warwubahaga umuntu utazankomeretsa umuntu utazampuutaza umuntu uzafasha kwakira ubumuga bwanjye uko yaza sa kose mubwire ngo ndamukeneye kuko kandi aturutse ku Uwiteka mama urakoze zineza kwanyumvise ngaho igendere usubire kwa Rurema ari nagusabye ngo ntege amatwi waruneza amatwi ngaho ngenda unumikire untangire ubwo butumwa nguhaye umbwirire Rurema wenda sinzi aho zacisha wenda zakubwira ugaruka usubize cyangwa azatuma marayika Gaburiyeli nk'uko nawe yamutumye kuri Mariya wenda azamutuma no kuri Jose simbizi mama urakoze uri inshuti nziza uri umubyeyi mwiza uri umuvandimwe mwiza uri umujyanama mama uri byose uri byose ndagukunda mama urabizi nabikubwiraga buri munsi ko ngukunda message nyinshi wabonaga nakubwiraga ko ngukunda naragukunze ndagukunda kandi nzakomeza kugukunda uzahura iteka mu mutima wanjye ndetse n'abanjye bazamenya urukundo nagukunda n'urukundo nawe wankunze ngawe subirireyo ubwubwe neza mama uruhukire mu mahoro ye nyuma y'ubuhamya nk'ubwo ngubwo buri muntu wese afite emotion nibyo koko Jose ntugira impungenge kuko abana yareze abana afite hano bamufiteho ishusho bamufiteho byose yabareze ubwiza yabareze urwo rukundo Jose niwe mbwira ntuzagire rwose ikibazo cyo kuvuga ngo ninde wundi uzamfata nka mama abana be barahari rwose ndazi yuko bazabikora sibyera rwose ndabizi kandi bizabaho ye ndazi ko nundi wose yavuga nk'ibi ngibi dukomere muri rwa rukundo rwe reka nsabe Brigitte nawe azi hano sorry Colette utambuke hano uze bose ni bamwe atari wawundi ariko afite ubutumwa bwase nawe wabanye nawe cyane ashaka kugira ngo yabanye na tante ni tante ngende uvuga tante ni mama arashaka kubasomera ngo usomere yitwa Rwambari Matira aravuga ngo mubyeyi tutazibagirwa igendere shenge ntituzakwibagirwa kubw'urukundo watugiriye warakoze cyane kunkundira umukobwa wanjye Koleta Imana izabiguhembere Imana iturushije kugukunda ikwakire mu bwami bwayo kandi warayikoreye isangire siridiyo rudasumbwa abari mu ijuru François Patrick na Claude na famille yose ni inshuti Imana idukomeze murakoze ubwo bwari ubutumwa bwa mukuru wanjye bwa se w'uyu mwana nubwo ngubwo yabashyikije kuko atashoboye kuba arahangaha ari muri Tanzania niho ari Dar es Salaam murakoze cyane reka nsabe muri uyu mwanya Joshua aze hano imbere atugezeho indirimbo imwe hanyuma dukomeze Joshua dukomere nyuma y'ijambo rya Jose rya dukoze ku mutima buriya natwe nuko nguko
aho ndahangaha nange nuko nguko sinzi icyo navuga ahubwo ndumugabo ntazi ko aho nabukuye kuko sinayinzi ko nshobora guhagarara nange aya masaha ngaha dukomere sibyo bwa rukundo yaduhaye bwa bwiza bwiwe tubona ahangaha ruburumuri rwacu Joshua arahafi hanyuma mukanya nyuma y'indirimbo ndasaba ndibuze gusaba Solange nawe abe yitegura kugira ngo abara hafi tumukurikizeho yabahagaritse ibyuma ho gatoya muraho neza Kristo Yesu akozwe ukomeze kwihangana nagira ngo mbanze ni présenter nitwa Joshua Ishimwe uyu muryango ntago nawumenye vuba cyane ariko mu minsi mike nawumenye wa mbere w'umugisha mama namumenye atameze neza ariko namenye amakuru ko yatumyeho abana cyangwa abana be kugira ngo baze mu gitaramo cyanjye nakoze yari umubyeyi unkunda akankunda namuzi kubw'ibyo nanjye navuze ngo ngomba kuhaba nako byari byoroshye ariko nagombaga kuhaba nubwo adahari ariko namukunze nanjye namuzi Imana ishimwe ko imbashije nkaboneka hano namwe ndabakunze kandi murasa neza ukomeze kwihangana tujye gufatikanya kuririmba indirimbo muri zimwe yakundaga ivuga ngo inkingi negamiye amizero yanjye urukundo rutagereranywa Yesu muziranye
ivuga ngo Thank you.
komeza tujyana hamwe nawe kuko ibyo yakundaga byose urabitwereka reka nsabe Solange ara hafi Solange ndazikora yego ndamubona tambuka neza rwose ntiwihute cyane tambuka neza Solange tumutegeye yombi nawe muzimu hagarare hano Kristo yezakuzwe nyuma y'indirimbo z'umugaragu w'Imana Joshua ndabona twakagombye guhimbaza duteza amaboko dushimira Uhoraho kuko byongeye kutwibutsa kuramya no guhimbaza indangagaciro Imana yahaye mama urakoze ijambo ngiye kubabwira ndarivuga mu izina ry'umuryango wagize urutagongwa utashoboye kuboneka ahangaha twamenyanye n'umuryango wa Nkurikimfura Siridio mu mwaka w'igihumbi kimwe 1991 twabaga mu gihugu cyitwa Niger hamwe n'abandi banyarwanda batari bakeya baza bahadusanga ariko icyo mbabwiye cyo nuko burya mu mateka y'ubuzima bw'umwana w'umuntu hari umuntu uhura nawe agahindura destiny y'ubuzima bwawe niko byatubereye duhuye n'umuryango Nkurikiye Imfura Siridio twisanze turi abana bakuze twisanga mu muryango turi abana icyo gihe twari dufite abana babiri b'impanga bato nabo bisanga ari abuzukuru b'umuryango wa Siridio igihe kigeze umubyeyi mama Francois ababyara muri batisimu kuva icyo gihe kugeza uyu munsi twabaye umuryango umwe umusaritedoti yabivuze neza yavuze impano y'urukundo isumba izindi mpano isano dufitanye n'umuryango wa Nkurikimfura ni impano ni isano y'urukundo rwabyaye ubuvandimwe twarabanye kugeza uyu munsi ariko wari umuryango udasanzwe umuryango wujuje ubumwe bw'umuryango wa Gikristo umuryango twagiragamo twese kuko kenshi waduhurizaga hamwe nk'abanyarwanda bari mu mahanga
n'umuryango wagendwagamo n'abantu b'ingeri zose n'amoko yose ariko nta utahasangaga urugwiro n'urukundo. Munyemerere mu nshamake mbabwire umubyeyi Mama François. Mama François ni umuntu mugari cyane, kumuvuga mu magambo ahinnye bisaba ubwenge bw'ubumana, ariko turabivuga kugira ngo ducunguze igihe umwete. Kuvejo twumvise ubuhamya bw'imirimo n'ibitangaza Imana yamukoreye yamukoresheje, ariko isoko yabyo Padri yayitubwiye, Mama François yari umukristu w'intangarugero. Abantu bose bagiriye ubuntu bwo kumumenya bamenye Imana. Ni Imana mu bantu twayibonye muri Mama François, kuko ntiyabayeho kubwe, yabayeho kubw'Imana. Natwe twamwegereye tukagira ubuntu bwo kumwegera, twamusoromyeho imbuto nyinshi, kuko Imana yamugize igiti cy'inganzamarumbo. Buri wese washoboye kumwegera ntiyabuze kumusoromaho urubuto. Mu muryango wacu asize icyuho kinini, kuko yari umuntu w'agaciro kanini. Abana bashyingirwaga akabashyingira, akabatwikurura, akabahemba. Wari umujyanama n'inshuti nkuru, ariko turabishimira Imana kuko mu gihe gikwiriye yatashye. Uburwayi bw'umubyeyi bwaramutunguye kuko bwadutunguye, ariko ryari irembo rimuganisha ijabiro kwa Data. Ni ukuri nta n'umwe utarasenze, ndetse hari n'ikosa twakoze. Twasenze tumwiyegereza cyane, twanga kumurekura, tukibagirwa ko Uhoraho asarura imbuto yeze. Cyari igihe cyeze cyo gusarurwa kuri Mama. Mu burwayi bwe yagaragaje ubupfura budasanzwe, ubwitonzi budasanzwe, ku buryo yabaye nk'umugaragu w'Imana y'ubu. Mu bubare bwe bwinshi aravuze ngo sinzarekura gukiranuka kwanjye kugeza gupfa. Na Mama niko byamugendekeye. Ibyo byose turabishimira Nyagasani. Ni umubyeyi wasobanukiwe n'impamvu yaremwe. Ni umubyeyi waranzwe n'indangagaciro nyinshi, ariko ndababwira n'izindi nkeya muzi. Yari umuntu urangwa n'isuku, isuku yihariye karemano, isuku mu mikorere, isuku mu buzima, isuku mu bitekerereze, isuku mu misengere, igisuku muri byose, ku buryo wabonaga Imana ngari muri we. Kandi ikindi shimira Imana, yari umubyeyi wambaye umwambaro w'igitinyiro, umwambaro w'igitsure, umwambaro w'ubugwaneza. Ibyo byose ni indangagaciro z'ubumana. Muri iyi minsi dukunda kuvuga ikintu kivuga ngo customer care. Iyo yari umugabane Imana yamuremanye. Abavandimwe, soza iri jambo ndagira ngo shimira Imana yamuduhaye nk'impano, nk'umubyeyi, nk'inshuti, nk'amaboko y'Imana. Ndagira ngo mpumurize abana. Ndamuhumuriza nti Mama yakoze icyo yakagombye gukora. Mama asize umurage mwiza, non seulement ku bamukomokaho n'abandi yareze, natwe twabaye abavandimwe mu buryo n'ubundi. Icyo rero dusabwa, nk'uko Bibiliya ibitubwira, ngo hahirwa abafite imitima itunze ubwenge, kuko basobanukirwa ko
batagomba kubaho ku bwabo ariko ku bwa Kristo ntago byoroshye bana bacu François Patrick Claude abakobwa abafasha banyu Imana yabahaye na abakobwa mu muryango kandi turabubaha cyane ndetse ndabasabira umutima w'ubwenge kuko nibagira umutima w'ubwenge bw'ubumana bazubaka ingo zishingiye ku mahame y'ubwami bw'Imana nibagira ubwenge bw'ubumana bazakira abatware babo ko bari nibagira ubwenge bw'ubumana bazashobora guhangana n'isiri mu rujijo aho se kibi yibasiriye umuryango niragira abakobwa nibaba abakobwa batunze ubwenge bw'ubumana ryo jambo ry'ubugingo arirwo rumuri bazageza abagabo babo mu bwami bw'Imana aho mama giye nibaba abakobwa bafite umutima w'ubwenge bazagandukira abatware mu bihe bikwiriye n'ibidakwiriye nibaba abakobwa b'ubwenge bazabikiraro benshi babambukireho nibaba abakobwa b'ubwenge bazagira izindi ngwinama babe amaboko ya nyagasani ndagira ngo nongere mbaragize sinakwizeza mama ibyo ntashobora ariko icyo nzi nashobozwa hamwe n'umwuka w'Imana nuko uzabasengera nkuko nari nsanzwe bikora iminsi ishigaje yo kubaho nzabatura Imana mbatambira Imana kugira ngo iminsi yanyu yo kubaho muhinduke les instruments de valeur entre les mains de l'Éternel muzabe abo Imana ishaka ko muba kandi umurage musigaranye muzawusigatire mubumbatire muzawurage n'abazabahomokaho ndashimira Imana kubakunze mama kubamusengeye kuba bavukana nibakomere kuko nagira ubuntu wa mugoroba igihe yatashye ijabiro kwa data nagira ubuntu bwo kuba kumwe nawe ndumva ari amahirwe adasanzwe yagiye heza aheza ahawo abaruhukira muri Kristo baruhukira imihati kugira ngo bagororerwe yambaye amakamba y'ubutsinzi kiriziya namwe murahiriwe kuko mwabyaye umukobwa w'intangarugero igihugu nacyo kirahiriwe kuko yabaye ishema ry'igihugu itorero kiriziya ndetse n'imiryango mu izina rya Kristo ndabishimye murakoze murakoze cyane mama Solange nibyagaciro kutubwira ibintu nk'ibi ngibi kuko bamwe bamwumvaga ariko batanamuzi bakumva n'izina ariko bakamwumvira kuri ibi bitekerezo by'ibyiza kuri urukundo reka nsabe papa Mutaboba nawe atugezeho iki yatubikiye hanyuma ndibuze gusaba famille Gedeon namwe nyuma ye muri buze kutugezaho namwe ijambo mwatubikiye umunsi mwanya n'uwanyu rakoze Kristo yakuzwe babyeyi bavandimwe inshuti z'umuryango ndabaramutsa kandi bifuza gukomeza kwemera ibyabaye kuko ntabwo ari biba byoroshye kubyakira kuri benshi ntabwo biba byoroshye kuri jyewe n'umuryango wanjye byose byari binakomeye kuko nitwari duhari kutubwira iyo nkuru cyabaye ikintu gikomeye kuko navuye kuwa gatanu twari tumaze iminsi tumusura mu bitaro kandi akatumenya umwe yaza akavuga ati nimubwira ngo uyu munsi nazanye famiye nk'uko nari nabimubwiye ubushize bahamagara umwana umwe aragenda amubwira ati uri Sharon ati Joseph ari bahita biruka basohoka bati agomba kuba ikintu kibaye twashaka Joseph ngiye ntabwo twashoboye kuvugana
kuvaho ukajya mu ndege uzi ko ugiye uzagaruka kwa mbere cyangwa kwa kabiri bayibaka kuba ati byangiye ntabwo ari ikintu cyoroshye ushobora kwakira kuri ibyo ubwo ntera kugira ngo ntaza kuvuga menshi baba Francois n'umubyeyi twabanye imyaka myinshi uyu muryango tuziranye kuva imyaka 50 ishize abana bazara abana koko nabo banzi ntabwo banzi nshaje ariko njye nanjye nari nk'umwana mu rugo nari muto twamenyeye mfite imyaka 24 urumva nari nkiri umusore ariko mu rugo kwa Sidio na Saverena bo bamuraga nka petit frère niko banyitaga nkajyayo nkavayo nyina n'abana mbigisha ibyo ngibyo ni histoire ariko impamvu mbivuga ni iki hari uwamenye mama François ejo bundi hari uwamumenye muri CBS hari uwamumenye hashize imyaka 10 hashize imyaka 20 imyaka 30 40 nk'umugore wanjye amuzi tumaze gushyingiranwa nyuma hashize imyaka 41 so ugiye usubira inyuma n'abamuzi mu myaka 60 70 yabayeho babanye ikintu twese duhuriraho n'abana n'abuzukuru bahoze bavuga ni ikintu cyitwa urukundo pe mu bantu bafite ubwo buhamya mu myaka 50 twari tumaranye nabo nawe ku rukundo ni ikintu cyamuranze kandi yahaye abana yahaye umuryango we yahaye n'abo bagiye babana bose habaha haba no hanze ku muryango wanjye by'umwihariko kuko kubera impamvu z'akazi no kubera nuko twabagaho mbere y'uko tujya no mu kazi twabanye ahantu henshi i Bujumbura i Burundi aho Sidi yajyaga gukora najyaga kubasura namusuye bavuze Niger ntibavuze Mali ntibavuze Ethiopie ntibavuze n'ahandi aho hose twagiye duhura ariko wareba ugasanga Saverena ubundi ndatinyuka kumuvuga ubundi yamwitaga mama Francois cyangwa mama Jesse ntabwo nigeze mvuga mu izina kandi akabimba ati kuki utanyita izina ryanjye oya njye numva uri mama wanjye nanjye nk'abandi so niba ntakwise mama nzajya mvuga mama Francois cyangwa mama Jesse kuko abantu barahari ikintu abuzukuru bagomba kumwigiraho natwe twamwigiyeho turi abantu dukuze ni ukuntu yakira abantu hari abana bavutse vuba hari abuzukuru bavutse ukuntu abakira byonyine uko yakiraga byerekanaga ko ari nk'umubyeyi nyine ufite urugwiro no kuvuga ngo iri ni ituro Imana iduhaye ni kado Imana iduhaye ugomba gusigasira buri mwana yamuhaga akantu akuye ku mutima mbizi ku bana banjye no ku buzukuru banjye urwo rukundo nk'uko yarutanze nawe yararuhawe kandi kuruhabwa kindereye nkasanga bigikomeza kuko ari abakazana be ari abana be ari abuzukuru ari n'abandi nabo basenganaga natwe twese twahuriraga mu miryango twese wasangaga tubona ati urukundo rwa Saverina ntabwo ari urukundo rusanzwe icyo nabusaba ni uko mu kababaro dufite tugomba gukomeza urwo rukundo tukarutanga buri muntu ku giti cye ufite ibyo wemera nanjye ufite ibyo nemera ariko icyo tuhuriyeho ni uko tugomba gukomeza rwa rukundo hagati y'abantu hagati y'imiryango ni nabyo bizana urukundo rw'igihugu rukazana n'urukundo hagati y'ibihugu n'abantu bose ubu ni umurage ukomeye adusigiye icyo narangirizaho
ukuntu yakunze Imana muri iyo myaka 50 mbabwira yewe nzi ko nabibonye inshuro nyinshi haba i Burundi haba hose naho bagiye baza kudusura cyangwa tubasura ibukaza mu Bwongereza baza mu Bwongereza badufite umwana umwe babiri bikingira ngo sinibagire kuba kabiri icyo gihe baravuze bati mwebwe niyo mugitangira twebwe batangiye kera twe turazunguruka mwebwe muricaye muri ahantu hamwe ni mubyare mwororoke yakundaga abana cyane kandi benshi ndamubwira nti i Burayi nta ushobora kubyara abana barenze batatu sida yarambwira ngo ubishatse babyara na batandatu sabirinda duhana gahunda yarambwira ngo wemeye bangahe ninemeye batatu kandi niko byagenze buri gihe cyose twahuraga yabinyibutsaga ambwira ati ba bana batatu warabikoze warabampaye nabuzukuru warabampaye igisigaye Imana niziguha umugisha yatangaga umugisha buri gihe umwaka ushize aje guherekeza umukecuru bakundanaga cyane mabukwe yararwaye icyo gihe aravuga ati n'ubunaniwe ariko ngomba guherekeza inshuti yanjye arambwira ati rwa rukundo nyoko uko yakunze yerekanaga ndagusaba wowe na Viki n'abana n'abuzukuru muzakomeze urukundo wa mukuru yaberetse yewe rero kubw'imwe ariko urukundo abo bakecuru bombi batweretse tukarukurana tukarukuza aruraze ntabwo ari abana b'inabuzukuru be gusa ahubwo aruraze buri wese urangaha waje kugikina mugiraho Jose numvise amagambo yavuze mu kanya yangeze ku mutima kuko yamuvuze uko ari nuko yari ameze n'icyo akundaga mukomeze no kwigira ishyaka ryo kwibuka ibikorwa bye no kubikomeza uko bishoboka Imana izabidufashemo kandi ikomeze dukundane Imana imuhe iruhuko adashira murakoze urakoze cyane kuri ubwo butumwa reka nsabe Papa Gedeon na Madame muze hano ni bamwe n'ubundi ntawe batandukanya je nk'abandi kubihanganisha Patrick madame na madame François na madame Jean-Claude na madame les neveux les nièces mais c'est abana bishwa be bose ababanyeshi tize ko muraha twese no kwihangana uko imana itwatse inshuti idasanzwe muri make rero ntabwo nari nateguye akantu ariko naje kureba nsanga ntirirwa nsubira mu byo bavuze ahubwo ndababwira ukuntu twamenyanye n'icyo yari cyo kuri njye uwo twamenyanye mbere ni umugabo we bwari ubwa mbere yagarutse mu Rwanda asanga ku kazi nariho nakoraga icyo gihe nari umuyobozi wa protokoli y'igihugu nk'umuntu nyine wakoze muri izo nzego hari ibintu yabonaga n'ukuntu nari meze n'ukuntu nibyo nari mfite angirira impuhwe angirira imbabazi yewe ndetse ni nk'uko hari benshi aha ngaha nabo
ari bamaze gushyira muri ako kazi ku diplomate ndabuka honorable Makuza na bagenzi b'icyo gihe babaye ambassadeur ba mbere ndibuka shaye muri gande akiri umujyanama wa president bazaga kenshi na kenshi bareba ukuntu nifashe ukomeze aho hantu nibyo mfite mu kazi nagomba gukora bakangirira tukicarana mu kazi tugakorana muri kimfura rero niko byagenze nawe ikintu yanshakiye cyambere ni igitabo kirimo imigenzereze ya protocole arakimpa ko mukadu yuko muri kuko abakoraga mbere byose de bari barabivize nta na kimwe basangaga mu biro nuko twamenye rero bwa mbere sinjya muri menshi hanyuma tuza guhura nabwo nagiye ntazi ko ari yari nari nzi gusoka gukora muri system des nations unies muri PNUD hanyuma nza kujya mu butumwa ndi kumwe na General Murasira tugiye kuzenguruka mu bihugu bya Afrika dutumira ibyo bihugu kugira ngo bize guparticipa muri championnat Osmani sport militaire yagomba kubera ubwa mbere hano mu Rwanda ntabwo rero byari byoroshye tuvuye muri genocide yakorewe abatutsi kugira ngo ibyo bihugu byemere fasiloma ariko ndibuka tugeze mu ihotel twacumbitse sinzi ukuntu muri kimfura yamenye ko nahageze aza kumfata mu ihotel anjyana mu rugo ubwo nibwo nahuye n'umugore we ngende nihuta umugore we mu kumenyana ambwira uko yitwa sanga yitiranwa na mushiki wanjye wapfuye inanga yitwa Gasaverina nawe noneho kandi bakagira amazina atatu iri ako kazina kumulisa na mushiki wanjye yaragafite nubwo yarafite irindi zina Mukabutera ariko nawe yaragafite noneho asanga baritiranwa kuva icyo gihe aravuga ati ndamuramprashije ndi mushiki wawe kuva ubwo aba mushiki wanjye koko nanjye mba musaza we nubwo umugabo we nta na rimwe yigeze anyita beau frère cyangwa se buri gihe nawe yanyitaga petit frère tubana dutyo turi inshuti icyo gihe sinababwira ukuntu bamfashije ukuntu yewe ndetse n'ibindi bihugu muri ako gace nago twagombaga kujyamo niwe wafataga contact nkagenda nkasanga byose yabiteguye hanyuma aza kugaruka rero inanga noneho turamwakira natwe mumwereka madamu tuba inshuti umugore we Saverina mama Francois ntabwo babivuze nka uriya mama ibyo yamuvuzeho byose ubu ndasubira inyuma mvuga iki kindi yari umuntu udasanzwe franchement nibuka byonyine kugira ngo yumvaga rimwe na rimwe nagiye gukina na Sidio ka tennis akabaza ngo urakina nande yamubwira ati ndi kumwe nange nubwo ntiyemere ko ataha abanza nyire mu rugo nkanyura mu rugo ubwo murumva icyo yashakaga uko yashaka kunyakira ntabwo rero nabisubiramo ni byinshi kandi benshi babivuze urukundo yari afite kandi urwo rukundo n'ibindi byose tumuziho ubwitange bwe impuhwe ze imbabazi byose bishingiye kuri urwo rukundo rwe yaragiraga yari umuntu udasanzwe mu gukunda ubwo rero ibyo yadukoreye twe ni byinshi ariko reka mvuge ko abana banjye cyane cyane abakobwa banjye mu gushyingirwa kwabo Saverina niwe wakoraga byose ndibuka ka message umukobwa wacu ba Abidjan yatwandikiye nyine aho yabimenye azi ukuntu twabanaga natwe aduha condoleance ndizera ko yandikiye n'aba bana be aratubwira ati ntabwo nzibagirwa mu buzima bwanjye ukuntu yaje kunyitaho ngo nkenye mu gihe cy'isaba ankenyeza ariko noneho ngo hari bagenzi be bamuhaga black agaturika gaseka noneho umubyara muri abatumva rero umukobwa wanjye
ntiwishinge bariya abakobwa wowe ubu wabaye umugore ntukomeze kwifata nkabo aramuhana ako kanya umukobwa ntabwo twari tubizi yabitwibukijeje ubundi atwandikira undi nawe washobora kuba ari ahangaha atubwira ati ntabwo nzibagirwa umuntu wari ukuze nka kuriya ukuntu yihaga pene ngo akaguherekeza kujya gushaka ibyo gushyingiranwa akaguherekeza umunsi wose akawufata uwo rero nibyo yamukoreye ati yampitiyemo neza arantwara antwara mu modoka byose byose arabikora ni byinshi rero twamuvugaho niyo mpamvu yenda mbere yuko ndangiza niba mama hari icyo yavuga kugira ngo twe gufata umwanya munini reka nawe muhe umwanya umwanya yawufashe yawurangije muri make iby'urukundo rwa mama Francois ntawamenya uko abivuga twese ndumva turabizi hari n'ibyo ntanubwo wanabivuga ngo birangize ntabwo ni umumama w'abantu baciye bugufi w'abakomeye abantu barushye abarwayi abantu baremerewe mbese yari umuntu wo gutura imitwaro abantu bose ntabwo nshobora kwibagirwa na rimwe ukuntu yaje mu rugo araza aje mu rugo asanga twari twimutse twari tumaze kwimukira mu nzu twari kumwe n'abana abana twari dufite bari barenze 15 noneho araza ni nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi araza ageze mu rugo turicara turaganira twakunda guhura tugasenga hanyuma ntiyagira icyo ambwira sinzi ukuntu yiherereye aragenda afata mesure y'inzu amadirishya ayo mu cyumba ayo muri salo ngiye kubona mbona yaduze amarido ateye ubwoba ku buryo umuntu yarazaga akavuga ati aya marido yavuye i Burayi ntabwo ndabyibuka nkumva afite amarira mu maso kandi ikintu umuntu wese yumva afite ni ukuvuga ngo mbese ngewe namukunze ibintu by'urukundo ni impano ikomeye cyane we ntabwo nta na rimwe yigeze yibagirwa ikintu cyose kijyanye kugira ngo akugaragarize urukundo yaragikoraga yarakigukoreraga atari ukuvuga ngo umuntu wese yuyumvaga ko niwe akunda cyane ariko nyuma y'ubuhamya urasanga ko twese ntawe atakunze numva ari cyo kintu dukwiye gusigarana ijambo ry'imana riravuga ngo ahari urukundo n'umubano imana ibihari ntabwo dushobora kwitwa ko turi abantu b'imana tudafite urukundo ariko yatubereye urugero kandi numva ari cyo kintu dukwiye kumwigiraho kandi nicyo dukwiye kubwira gutoza abana bacu kugira ngo nabo bakure muri urwo rukundo ibindi ndumva nta cyo umuntu yarenzaho ni ibintu twasubiramo tugakomeza tukavuga ukuntu yadukunze ukuntu yatwitayeho ukuntu yaduhamagaraga ati umunsi muze tukaza tugasangira ikunda guteka ibiryo biryoshye tukaza umva nta kintu atadukoreye nta n'ikintu atatwigishije rero numva dukwiye gusigarana urwo rukundo nk'uko yagaragazaga urwo rukundo niko natwe niko n'imana yamukunze imana ntabwo ijya yibeshya bibiliya iravuga ngo tukiri insoro ngo mu nda z'abatubyaye nabo bataramenya ko izo nsoro ziri mu nda zabo ngo imana yari yaratumenye kandi ngo yari yaramaze kwandika mu gitabo cyayo iminsi yacu yo kubaho ibyo bintu byatumye ntabaza imana ngo ni kubera iki ni kuki uyu muntu yagiye kuki byagenze bitya bivuge rero ngo imana yashimye ko agenda kuri iyo saha no kuri uwo munsi kandi kubw'urukundo yamukunze kandi no kubw'urukundo nawe yagaragarije abandi
yanze kwa akomeza kubabara kandi Imana ikora igitangaza cyo kugira ngo aze bibere hano twese duhari dushobora kuvuga ngo nubwo agiye ariko twese twashoboye gukurikirana uru rugendo rwo kubabara kandi dukomeza kumusengera niba ku bwa mbere tukibyumva dusenga nibuka makuru y'umuntu muri Bibiliya bavuga witwa Dorukasi Dorukasi yari umuntu ngo wadodeye abantu b'impfubyi abantu batari bafite ubushobozi wakabadodera imyenda noneho ngo icyo gihe Dorukasi yitabye Imana ngo abo bantu bajya kubwira Petero bati turashaka ngo usengere uyu mumama kuko niwe watwambitse niwe watwitayeho uhanyuma ngo arasenga koko Dorukasi arazuka rero ugiye batubwiraga ko mama yagiye muri koma nabwiye Imana ni Imana none se ukiri Imana yumvise bari abapfakazi basengera Dorukasi dukora igitangaza rero twashimye ko yagarutse akongera agashobora kuvugana n'abantu bakamubona ari ku isaha ya Imana yageze nta kindi twavuga turavuga ngo Mana wakoze ibyo wagomba gukora Imana idukomeze twese murakoze Eka rero ma très chère sœur Saverina yaba Imana ishaka ikintu cya recommandation ngo bakubwira uwo ari we abaraha bose bayisinya bose yuko nta utakuzi nta utazuko ari umeze urukundo rwawe nuko twamuvuze kwa kuvuze twose icyo tuzi gusa nuko warwanya intambara nziza none twizere twese ko ubikiwe ikamba ryiza mwa Filipo 3:21 aravuga ngo urupfu ni igihe cyo kwambara umubiri w'ubwiza udapfa utabora utaruha udasonza utanywa imiti byo byose bisubira ubu rero aho hari bavandimwe inshuti zacu ahari ni heza tubyizere mukomere Imana ibahe umugisha murakoze uyu mwanya mbasabe ko tukakurikira Joshua nabwo akatugezaho indirimbo imwe ntimurambirwe uyu mugoroba n'uwo mubyeyi hanyuma nifuzaga ko kubamenyesha na gahunda y'ejo misa ni 2:30 kuri Regina Pacis ibindi bizakurikiraho nyuma ni ukuvuga ngo tuzajya mu misa ibindi bikurikira nyuma ni ukuvuga ngo duherekeje n'umubyeyi sibyo niturambirwe rero Joshua yego uravuga mama ntabwo yamuvuga igihe kirekire kuko ibyiza ni byinshi byiza kandi biranaboneka yuko uko twicaye hano ntawigeze yayura ntawigeze agira gute yarari très concentré yumva ibyiza by'umubyeyi wacu rero ikiza ni kwa kundi twavuga tuti yatwigishije byiza byinshi ariko icyaba kiza kuri twebwe kuri we nako nuko twamukurikiza impanuro yaduhaye yego Joshua Thank you.
Nyuma ya Joshua ndaza gusaba padiri nawe ari buze kutugezaho ijambo yaduteguriye nanone uyu munsi ari bwo ubuhamya bwiwe nanone ku mubyeyi. Nyuma yaho ndababwira ibindi. Yego. Tabara, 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 t
Soreze kwivuga ngo padiringira ngo uyu mwanya wabo banyu Joshua ntugende kuko hari indirimbo imwe uri buze kuturirimbira nyuma y'ibindi byose wansabye gutanga ubuhamya uyu mubyeyi dusezeraho yasengeraga muri Centre Christus aho ntuye aho mbarizwa yamaze amezi menshi arwaye tutamubona ariko tumukumbuye tumusabira twizera ko azakira
akagaruka tukongera tugahura tugafatanya urugendo mu isengesho. Ariko Imana siko yashatse kubigenda, ibisingirizwe nabyo kuko ibyukura byose ni byiza. Munsi w'ejo rero abakristu basenganaga nawe biba bampamagara bamenyesha yuko umubyeyi Saverina yatabarutse, ati bambwira ngo ni ukumusabira, ni ukuvuga misa, buri wese akumva ko agomba kubimbwira. Nuko noneho umwe mu bavandimwe tubane hariya ni umubikira ukuze, mama Renata afite imyaka 91, arambwira ati twagombye gutanga ubuhamya. Ndamubwira nti ubwo hari rwose ni byiza, ubuhamya uzabutanga. Uyu munsi mubwiye nti ngwino tujye gutamira umubyeyi Saverina, arambwira ati ndumva ikirere kitameze neza, tibyangora nariko ntidutindayo. Arambwira ati naza kurira, ati ntabwo numva byangora, atari kurabivuga urabivuga padi. Ndavuga iki? Andeba mu maso arambwira ngo uzimfura icyari cyo. Ndaceceka, ati ubwira baraho ngaho ko wahuye n'imfura. Nuko niwe mbizirikanaho yageza kubyumva, uyu mubyeyi yari imfura. Kuba imfura rero mu Kinyarwanda ni ukuvuga kuba izingiro ry'imico myiza yose. Nuko ati imfura rero ni kuriya zasaga, ni kuriya zabanaga, ni kuriya zakoraga. Uyu mubyeyi dusezeraho yari imfura, aturaze ubupfura. Bana yabyaye muterwa ishema ryo kuba mwarabyawe n'imfura, namwe muzaba imfura, mubyare imfura, imfura zigwire mu Rwanda, zimfura zigwire ku isi. Hariya muri Centre Christus yakundaga kuza mu misa ya mu gitondo rwose, ntabwo yavugaga menshi, ariko yibazaga impamvu umuntu wese amwibonamo, uwavugishije akumva abaye igitangaza, kuko yafite indoro itanga amahoro, itanga ihumure. Amagambo make ariko ugasanga ubwiza afite mu ruhanga rwe, mu mubiri we rwose ukugezeho, nawe ukumva urishimye. By'umwihariko rero ndajya ngo mvuge kubitureba muri Centre Christus, ndavuga nk'abasaseridoti. Sinzi ukuntu yabigenzaga, ariko umusaseridoti uje mushya yahitaga amumenya akazamwegera buhoro, nuko akazamutumira ati tugomba kukwakira, akamwakira hano mu rugo rwe. Nuko ukakirwa rwose nk'umuprense, ukumva urakunzwe, ukumva ukunze n'ibyo urimo kuko abihaye agaciro, ukumva ubaye imena kandi uri umuntu usanzwe. Ibyo Saverina rero yaguhaga
kumva kubaho ari byiza urukundo rutanga rutuma umuntu yumva ariho kandi kwagomba guhana abandi kubaho akabafasha n'abakristo bandi rero bahuraga n'abagenzi be basenganaga ngira ngo ni ukujya ari bimeze uri wese nuko yumvaga ko umubyeyi yamukundaga nuko nakunze rero kwibaza se buriya ziriya mbaraga uriya mutima mwiza ya rukundo aruvana hehe simbone igisubizo yesho rero nibwo nyine umubikira mama Renata yansobanuriye afite emotion nyinshi atariko uri wabona altari yacu ukuntu isa neza ni ndambwa ni isa neza nange ngize mu kirizi hariya numva mirewe neza ati rero uriya ni Saveri nubikora afite ukuntu yakundaga nyagasani Yesu nanone ni symbolique ariko abigaragaza nuko altari agakora ku buryo ihora isa neza igitambaro cyiza sinza hano yabivanaga akakizana ntavuze induru ngo bwe atinzana iki kintu kiba cyahageze gusa urumva nuko ubwo rero ngira ngo imbaraga ze urukundo naho ngaho yaruvomaga muwo nguwo tutabona Yesu Kristu watweretse urukundo ndetse akanadupfira ku musaraba akatuzukira kugira ngo tujye duhora tugenda twemye kuko dukundwa n'Imana yitaga rero kuri Yesu akamukunda nk'umuntu akumva ko aho ari aho yifuza ko avugira ijambo ahora ari heza nuko urero ndagira ngo ndangize ubuhamya bwanjye mbabwira ko turababaye ariko dufite n'impamvu yo kwishima ahubwo iyo umuntu yireba mu byaha bye mu ntege nkeze cyane ibibazo utari ko ubundi hari uzagera mu ijuru ry'Imana nuko wagira umuntu nk'umwe rero nk'uyu nguyu dusezeraho ukavuga uti nyagasani wende uzumbe isengesho ry'uyu nguyu ukubwira ikintu kitagira uburyarya ukubwira akagukunda gukunze ugukundira abawe ugukundira abato n'abakuru ukunda n'ababandi isi idakunda kubera impamvu zitandukanye reka rero tumuragize Imana imwakire imuhanagura amarira maze ibyo atarangije yifuza kurangiza awe yifuza gukunda kurushaho nyagasani aziyaranje uru rukundo rubagereho mukomere nyagasani turi kumwe nawe ari kumwe n'Imana Amen makoze cyane dukurikizeho ngiriye tufite message nkesha tugusa ngiriye hanyuma Michael hanyuma Hervé afite message nawe ibuze kudusomera ntago bifata iminota nkingahe nimurambirwe ndababona kandi ko turi kumwe hanyuma turarangiza n'indirimbo ya the 5 brightest singers hanyuma dufate n'ijambo ry'umuhagarariye umuryango murakoze kwihangana ngiriye niba arahangaha hafi ngiriye hanyuma Michael nawe abari hafi hanyuma Hervé nawe
Bonsoir. Je m'appelle Christine Guirier. Je suis la fille de Emma Cantingois. Elle m'a demandé de dire quelques mots pour elle. Donc ce mot, il sera forcément bref, parce que je me sens illégitime pour raconter presque 80 ans d'une histoire commune. Il sera bref aussi parce que je pense que le vocabulaire est pauvre pour dire le chagrin. Ce chagrin que j'ai senti hier quand je suis allée la chercher dans le Bouguessera, où elle veille sur sa maman centenaire depuis bientôt 2 semaines, et où elle m'a dit, pour que tu sentes, pour que tu saches ce que je ressens, je suis dans le même état que quand ton papa est parti il y a 30 ans. Donc c'est dire que son cœur est en lambeaux. C'est dire aussi que j'ai mesuré à ce moment-là que le vocabulaire est pauvre aussi pour dire l'amour. Cet amour qu'elles ont partagé depuis presque 80 ans, comme je le disais. Un amour dont on ne peut que parler quand on évoque Tante Saverina et quand on parle de leur histoire commune. Cet amour, elle l'a donné en partage à beaucoup de gens, Tante Saverina. On l'a entendu hier, aujourd'hui, les témoignages, pour ce que j'ai compris du Kinyarwanda, parlent de générosité, parlent de compassion, ils parlent de soins, de soucis des autres, toutes ces formes qu'ont l'amour. Cet amour, elle l'a partagé avec maman, qui en a été une bénéficiaire privilégiée, dans les petites choses comme dans les grandes choses. Dans les grandes choses, quand papa est parti il y a 30 ans, tonton Sili Dion est venu au Sénégal pour nous visiter. Et il lui a demandé, est-ce que tout va bien? Est-ce que les enfants iront bien? Et maman lui a répondu, il y a le Dieu des veuves et des orphelins. Et il lui a demandé, de côté pratique, comment ça se passait? Est-ce qu'elle recevait sa pension des Nations Unies? Elle n'en avait aucune idée. Ça faisait 4 mois que papa était parti, elle ne savait pas qu'elle avait droit à une pension. Et tonton Sili Dion qui s'en est occupé. Et c'est grâce à cela qu'on a pu vivre et qu'elle a pu nous élever. Ceci pour parler des grandes choses. Les petites choses, c'est des grandes choses quand on les accumule. Les petites rivières, elles font les grands fleuves. Et les petites choses, c'est ces 30 dernières années, chaque année, maman venant au Rwanda, tante Sabrina à l'aéroport, invariablement. Elle passe une semaine chez elle, avant de l'envoyer dans le Bouguessera voir sa maman. L'amour qu'elle a partagé avec elle, on l'a ressenti dans notre vie d'adulte. Un amour pudique, comme savent l'être les femmes de cette génération. Un amour d'honneur, un amour de délicatesse, un amour discret, un amour de transcendance. Ce sont 2 femmes de foi, ce sont 2 femmes d'honneur, ce sont 2 femmes de principe. Et ce que tante Sabrina nous laisse en héritage, ce sont des valeurs dont parlaient Kenny et Tracy tout à l'heure, mais c'est surtout ce qu'elle nous laisse, c'est l'amour. L'amour que François, Patrick et Jean-Claude ont reçu. L'amour qu'il nous donne, l'amour qu'il projette, ces vibrations qu'on reçoit chaque fois qu'on le prend dans nos bras, ce que Kenny et Tracy ont aussi. C'est ce qu'on retiendra de tante Sabrina. Je veux finir par un message d'espoir. Maman m'a dit, j'avais 2 raisons de venir au Rwanda, ma maman et tante Sabrina. Tante Sabrina est partie, maman a 103 ans, elle partira bientôt, je ne crois pas que je reviendrai. Alors j'ai envie de dire à maman ce soir, tante Sabrina, demain, elle sera enterrée sur ce sol du Rwanda. À partir de demain, son esprit, son cœur seront confondus avec le sol du Rwanda. De la même manière que le sol du Sénégal a accueilli papa, j'espère que tu reviendras. Parce que ce sol du Rwanda, c'est désormais tante Sabrina pour nous tous. Merci. Merci beaucoup. Murakoze cyane hanyuma Michaela yego Murakoze je nitwa Michaela Rugwizangoga je suis la fille de Jeanne et de Jeanne Rugwizangoga tante Saverina c'est notre tante c'est notre amie aussi. C'est l'ami de tous. Je pense que quand on se rappelle de maman Jessie, on pense qu'elle est l'amie de nous tous. Elle a des amis enfants, adolescents, âgés, enfin de tous les âges, vraiment. Et moi, ce qui me vient à l'esprit, c'est l'année 95, quand on est allé la visiter à Bamako. J'avais 9 ans, mais je me rappelle encore, je me rappelle de l'accueil
Je me rappelle de la maison, je me rappelle du dîner qu'on a partagé. Je me rappelle de votre cousin aussi qui était là. Son nom m'échappe, mais Jean-Paul, voilà, qui était là, qui était d'ailleurs passé à Abidjan pour se faire soigner des blessures qu'il avait eues durant le génocide. On est allé le voir à l'hôpital. Donc j'ai tous ces souvenirs en tête. Mais j'ai également les souvenirs de l'année 2004, lorsqu'on arrive à Kigali, pour la première fois, encore de l'accueil qu'elle nous a offert, de l'encadrement, notre intégration au Rwanda, et là je parle pour, au nom de toute la famille, notre intégration au Rwanda, elle a joué un grand rôle. Tanti Saverina a joué un grand rôle dans notre intégration, dans notre arrivée ici, dans notre vie au niveau du quartier de Jolou. Et vraiment, on n'a pas les mots. On n'a pas les mots aujourd'hui. Alors, je suis devant vous pour lire aussi un message. Le message de ses nièces qui sont à Paris, de mes cousines, Gaëlle, Inès et Marie-Ange, qui sont les filles de tonton Félix, qui lui aussi, malheureusement, nous a quittés il y a quelques années, pendant la pandémie du Covid. Et donc, mes trois cousines envoient ce message. Très chère mamie, c'est tellement difficile d'écrire ces adieux aujourd'hui, mais nous tenions à t'adresser ce dernier hommage pour te remercier pour l'amour, la bonté, la générosité et le partage dont tu as fait preuve depuis notre plus jeune âge jusqu'à aujourd'hui. Ta tendresse et ta sagesse ne cesseront de nous bercer en ton absence. Nous chérissons ces moments passés avec toi. Tu resteras à jamais gravé dans nos cœurs. Repose en paix, mamie. Nous t'aimons très fort. Gaëlle, Inès et Marie-Ange. Donc voilà, merci. Merci aussi, Michaela. Habe umubikira umwumbwiye ngo ntabyo bumva icyongereza nicyo bazi ariko ibyo yavuze ni bya bindi byiza byose bya bindi mwumvise mu gifaransa mu kinyarwanda ni ibyo bimwe byose kuko ni bitaka sibyo reka sabe Eve, reka ngusabe uze nawe n'ijambo rigufiya nawe reka turyumve naryo riri mu cyongereza noneho tugiye kurangiriza mu byongereza. Thank you. Good evening, friends and family of Mama Jessie. I'm standing here tonight to read a message from Mr. Diko Mukete. For those who don't know, Mr. Diko Mukete is more than a family friend. He is also a friend of Rwanda. In fact, he's also Rwandan. His name is Mugabo. So I read. Our deep sympathy and sincere condolences. My wife, Jackie, and I were shocked to hear the sad news of the passing of Mama Jessie. Even though we knew that her terminal cancer had reached a critical stage. It is a personal loss to us as we were very close to her. She considered us as a member of a family and we considered her as a caring aunt. Her hospitality, kindness, empathy and compassion were legendary. Our only comfort is that she can now rest in peace as she will feel no more pain. She will also join her husband, whom she loved so much, in heaven. May her gentle soul rest in peace. Unfortunately, we will not be able to make it to Kigali on Tuesday to pay her our last respect because we are currently in South Africa for our medical checkup and treatment. Our last medical appointment are on Wednesday and we'll be back in Kigali on Thursday. We feel very bad that we'll miss her funeral. I hope to see you on Friday or Saturday as we continue to mourn her passing. Thank you.
mwabyumvise noneho ngira ngo mwabyumvise hari nusiga bivuga ikinyarwanda ati twabyumvise ye ubu ngubu tugiye gukurikizaho indirimbo ya mama yakundaga cyane mutera intambwe imbere hanyuma turiho turasoza n'indirimbo yakundaga cyane ni buhoraho amahoro yawe ni buhoraho ndayibatanze babari babayiririmba Imana yadukunda
urugero byageza witanga Yesu Kristu ngo adukize ubwo namenye twikunda bajya nirungiraho niyo bukiro umubyeyi wanusabye ijambo kugira ngo dusoze kandi numvise bindemereye kugira ngo nange Rachel oui Rachel Rachel en bref bonsoir à tous je m'appelle Rachel, je suis la fille de maman Jeanne et de papa Gérard qui est parti déjà. Je suis ici devant vous ce soir pour vous dire un dernier mot de la part de moi-même et de mes frères qui sont en France, Yannick, Alex, Landry, Arsène et Nicolas. Tante, lettre d'adieu. Mamie, aujourd'hui, nous te disons au revoir avec le cœur serré. Nous te disons au revoir à une dame formidable et d'une classe incomparable. Une grand-mère qui nous a inondés d'amour et de respect. Nous gardons que de beaux souvenirs et d'enseignements précieux. Ta grâce et ton honneur, resteront à jamais gravés dans notre cœur pour toujours. Je sais que tu as rejoint le paradis et que tu revois toutes ces belles personnes que tu as aimées et qui t'ont aimé. Veille sur nous de là-haut en guidant nos vies, comme tu l'as fait lorsque tu étais parmi nous. Ton héritage de l'amour et de la noblesse continuera à briller à travers nous, tes enfants, tes petits-enfants et les futures générations. Tu nous manqueras terriblement. Adieu, nous t'aimons. Je suis arrivée vendredi dernier. Je remercie Dieu d'avoir pu lui dire au revoir avant qu'elle rende son dernier souffle. Mes derniers mots ont été « Jolulkiza nakukunakian ». Grand-mère, vraiment merci pour tout et que tes valeurs continuent à veiller entre nous et qu'on continue à diffuser ton amour, que tu nous as tant donné, ton accueil, ta bienveillance et qu'on continue d'être comme ça entre nous et pour les générations futures. Merci. Merci Agène. Et muri uyu mwanya turasoza umbabarire abo ntahaye umwanya n'ejo turawufite rwose tugiye gusoza cyakora mbere yo gusoza nuko nababwira ko turangirije ahangaha muri uyu mwanya kuko nta mwanya wo guterera intebe nanone kutuzijyane mu rugo kuko zose zaje hano hanyuma gahunda y'ejo
hari nababwiye ni misa saa mbiri n'igice ubwo niho tuzerekeza si ngombwa rwose kunyura ahandi ni mu misa direct saa mbiri n'igice kuri Regina Pacis hanyuma kandi dushobora kuba dufite indabyo nyinshi abantu bashobora kuzazana nasabaga ko mwampa nimero kuko ntayo nafashe hano hanyuma abafite izo ndabo bakaziyandikisha kuri iyi nimero 0 7 8 5 1 2 3 ndasubiramo nanone 0 7 8 5 1 2 3 amazina ye ni Rugwiza Ngoga Herve murakoze cyane Herve muzatwakirire ubwo butumwa hanyuma ijambo ry'umuhagarariye uyu muryango muri uyu mwanya kugira ngo dushimire hanyuma nzi gusaba nanone padiri aduha umugisha Dr. Emmanuel Kagambirwa umwanya ni uwanyu urakoze babyeyi bavandimwe nshuti z'umuryango wankurikiye imfura studio namwe bana muri hano padiri ababikira abaririmbyi mwese ndagira ngo mbashimire kuba mwashoboye kuboneka uno mugoroba muje gufata mu mugongo umuryango wagize ibyago mwaje muri benshi muvuye imihanda yose murabona ko iyi sare yuzuye byerekana urukundo mufitiye umuryango urukundo mwari mufitiye Tante Saverina kandi urukundo kuko yari akwiriye kubera nawe urwo rukundo yari ubahaye ntabwo mwaje gutyo gusa mukurikiye abandi ariko uwaje wese hano ni ukubera yarazi Tante Saverina yarazi ibyiza yamukoreye yakoreye ari we yakoreye umuryango we ibyo byose rero nibyo byatumye kuko muzi hano ndagira ngo mbibashimire mu izina ry'umuryango wa Sidio uri hano hamwe n'abavandimwe ba Tante Saverina Rito Domiri uri hano nawe wavuye ihuye kandi arwaye ubwo nawe ndamuvugira n'abandi benshi bo mu muryango cyangwa b'inshuti za Tante Saverina jyewe ntabwo nza kuvuga gutanga ubuhamya cyane kubera byavuzwe nkuko Martin yavuze ati ni bya bindi nanjye sinshaka gusubira muri bya bindi kuko
byari byiza byavuzwe kabisa nta kintu umuntu yakongeraho kuvuga ngo Tante Savina yari afite urukundo nta utabizi turabizi twese ntabwo nari kwirirwa mbisubiramo cyakora icyo navuga n'ukuntu namubonye muri iyi minsi yararwaye ubwo buhamya ngiye gutanga yararwaye hari hashize nduva nk'amezi icumi aravurwa ibyari byoroshye ariko muri icyo gihe cyose cyane cyane twabibonye agarutse mu Rwanda twabonye ukuntu ari umuntu wari ufite kwihangana yari afite kwihangana bidasanzwe yari afite indwara buriya imubabaza cyane yarababaraga cyane ariko ntawe yigeze abyereka ntabwo yabyerekanaga ntawigeze yumva ataka nta n'imwegeze ataka yarinze yigendera aterekanye ko ababaye ahubwo usanga ubuzima bwe yabushyize mu maboko y'Imana niko mbibona ndibuka ubwa mbere akigera i Burayi mu Fransa kwivuza yagiye atambwiye ubundi nk'ibibazo bijyanye n'ubuzima yarabimbwiraga ndi umuganga nubwo ndi yarambyaye ariko nari n'umuganga ariko agezeyo yarampamagaye arambwira ati Manuel atumbabarire ati nagiye nakubwiye ati ntabiteganije ati ngenda ntakubwiye ati rero ati naraje ngo bampime barebe indwara mfite ndamubwira nti turagusengera kugira ngo bazasangiye nta kibazo gikomeye cyane araseka ati nanjye nibyo nizeye atari kuko byagenda kose ati nditeguye ati kuko byagenda kose aterega ntabwo ndi mutoya ni ukuri yatweretse ukuntu muri ino minsi ishize kwihangana yatweretse ukuntu kwihangana bishoboka nubwo usanga abantu benshi barwaye usanga bashize iki ariko we rwose ahubwo waramubaza guti tante umeze ute ati meze neza ati meze neza wataha ati tusuhurize Jacqueline n'abana usanga ahangayikishijwe n'abandi kurusha uko ahangayitse nuvuga ko yari yiteguye niyo mpamvu rero ni ukuri muryango wa Tante Saverina turagira ngo tugerageze kubakomeza umuryango we nanjye ndimo twihangane tuhanagura amarira ariko n'ubundi niko mbibona barihanganye
imana yaramwishubije kuko imana yasanze ikwiriye kumusubirana kandi baravuga ngo nyirumuringi yaje utega ukuboko iyo ufite umuringa w'umuntu akaza urakumusubiza imana rero niko byagenze yaramwishubije twarasenze cyane turasenga pe twasezeranye imana tuti tante na nabaho tuzakora iki ariko ntabwo ariko bigenda buri imana bifite gahunda zayo ngo kandi imana ntabwo mugura imana itanga ishaka iyo muguze bigenda gute iraguhenda ntabwo mugura imana ifite gahunda zayo imana yamwishubije kandi nyine urupfu nduva na padiri yabivuze turarutinya pe twese turarutinya ariko niyo nzira nduva nta muntu utapfuye ku isi ababayeho mbere bose barapfuye nta kundi bagiye yewe na Yesu yarapfuye uretse ko yazutse hari n'uwitwaga ngo Lazaro nawe yarapfuye Yesu aramuzura ariko arongera arapfa arongera aragenda ubwo rero ni ukuri turihangana hanyuma twizihize iyi minsi mu kanya byanshimishije kubona Mimi aza akabyina ntabwo bisanzwe ariko byari byiza kubera ni ukumuherekeza neza erega ni ukuri ntabwo akenyutse tugomba kubyemera ntabwo akenyutse kandi twabonye umwanya wo kumuherekeza nabyo tugomba kubishimira Imana hasigaye rero ni ukumuragiza Imana mu mwanya hari mu kagoroba hari umuntu w'inshuti yanjye w'umuganga uba mu Bufaransa yambwiye ngo mugurire indabyo zo kujyana kuri tombejo zamubaza ntese zandikeho iki zandike ngo naruhukire mu mahoro ati pupupupu ati uyu uryandikira iki ati urumva tante Saverina hari ahandi yaruhukira uretse mu mahoro ati babyandika ku muntu batizera ko batari siriko azajyayo ati nawe tante Saverina ati nta mpamvu yo kubyandika uzatanga indabyo gusa ko rero imana imwakire mu biganza byayo hanyuma abandi mwe mukomeze kwihangana murakoze cyane murakoze Dr. Emmanuel Padi duha umugisha hanyuma mu kugenda turibuze gusaba korali nayo iduherekeje indirimbo agiye gusaba amaboko kuba diririmbye nyine kuko nabo numvaga ari byo koko
umwanya nuwanyu padi ndagira ngo basabe muhaguruke turirimba indirimbo ya mizero nzata Yerusalemu nshya Nyagasani Imana yacu watubwiye ko abakwiringira batazakurwa n'isoni turi hano duherekeje umubyeyi wacu washyize muri wowe amiringiro ye yose turi hano tugusaba ngo kuko mukunda byahebuje umwereke uruhanga rwawe turi hano tugusaba ngo natwe twese turi hano kubera urukundo kubera ubuvandimwe utwereke uruhanga rwawe uduheroho wawe atubibemo urukundo aru hekumera arubagare arukuze maze inzi umubyeyi yatweretse inzira y'urukundo natwe tuyinyuremo twemye tugana wowe soko y'urukundo soko y'ubuzima soko y'imigisha yose turatakambira by'umwihariko uyu muryango uyu mubyeyi umuryango washegejwe kandi urabyumva kuri Imana y'urukundo ukomeze muri iyi minsi y'akababaro uruhe imbaraga uruhe kwihangana uruhe gukomera ku ntego y'urukundo yaranze uyu mubyeyi duherekeje nyagasani Yezu nabane namwe ushobora byose nabaho umugisha w'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu mureke dusoze turirimba ya ndirimbo y'ibyishimo umubyeyi Bikira Mariya yaririmbiye Imana Roho yanjye irasingiza Nyagasani umutima wanjye uhimbajwe n'Imana umukiza wanjye
n'abaherekeze mu buzima bwanyu bwose. Amen. Mugire ijoro ryiza. Murakoze cyane Padi. Mwihanganira iki gitaramo cyabaye kirekire byari bikwiriye koko. The Five Brides, niba hari indirimbo imwe isigaye mwaduteganirije byaba ari byiza cyane. Umukungu yubatse inzu ye urutare rukomeye, imvura n'imiyaga ntibyayisenya. Naho umunyabwenge buke we yubatse ku musenyi, imvura n'imiyaga iramusenyera. Seva tu amuri Jesus.
Gushakira ndashuka bikarangira ntacyo turonze muri Yesu niho hamuzima muri Yesu niho Thank you.
gusenga nimukageze nk'indyarya tuzisenga zihagaze mu masengero no mu mayira abiri tuzikunde zibonwe n'abantu Ooh.